ukuntu ngo we wagiye ugiye kumuneka ngo kuko yagucaga inyuma n'umugabo wawe. Njyewe ntago nagiye ngiye kumuneka ukuntu byagenze. N'ubu rero wasanga zuranye n'umugabo wanjye. No telefone nshyashya yari afite ni umugabo wanjye wayimuguriye. Oya. Ariko nza kubimenya nyuma. Namaze nyuma we ibyo bintu byo kuvuga ngo ni ndaye umugabo wanjye bitarazaho. Kuko yari yarasaze yaratwara abagabo bose bari rwamagana bose abagore babo benda kumwica n'abamuroze bisanga urumva akajya kwivuza bigira n'aho bamutera n'imitezi Imana turamuvuza turamubaza urumva sida n'imitezi Imana iriya ndaya nikuti abantu bose bajye muri comment turebe ibintu baba bari kuvuga. Nese buretse gato mu kanya wari uvuze ngo bamuteye ngo sida n'imitezi ngo abari wowe umuvuza biri serious ufite ibyo biboro bifite ibimenyetso. Twaramurwaye divine mu bitaro bya Rwamagana urumva video zirahara arwaye tumurwaze nanjye ndazifite ni zose kugira ngo rero umuntu azajya ajya kugusebya avuga ibintu bitari byo kuri kamera beshya. Yo, what's up people, welcome back to Nesty TV. Nge nitwa Dodoschenko ntare zanje nizere ko mumeze neza cyane. Uyu munsi rero muranze sinjya ninda mu magambo. Nabonye bya bipeti by'ibyana bifite imyaka myinshi byongeye kumvuga ariko nyagasani man muzamenye ryari ko muri ibipeti mu mutwe cyakoze kutiga biragatsindwa koko kutiga man buriya reka mbabwiza ukuri nyine kutiga abantu biga bumva ari ibintu nyine birangaho byoroshye biciriritse ariko buriya wabaza nka Derek cyangwa uruga batize ukuntu nyine babayeho ukuntu baba bameze mu mitwe yabo ukongera ukanarebera ku bintu batubwira n'ibintu bavuga n'ibintu bakora nibwo ubujiji bwabo buhita bugaragara. Uruga nabonye wasama ngo uramvuga ubuse yari wavuze iki? Urababazwa nuko ngo nakwisi ndaya manuriyo tu nta n'ikintu na kimwe ukora n'iki na kimwe ukora kigaragaza kutariyo. None se niki ngaho tuvuge niki? Wababajwe nuko nakwise injiji nakwise indiscipline ako reka mubaze mubu ko reka hashimwe Imana nyine iba yaraduhaye Imana ifite Imana iduha ababyeyi bafite ubwenge bagira gute. Nge mba nibaza nk'uriya mwana wawe yaza gukurana nawe atarakuriye kwa mama wawe atarahawe indero na mama wawe wakubyaye agakurana nawe ari wowe uri kumuha indero. Twibaza ukuntu yari kuzakura ameze nkawe ubwo buraro ufite ubwo discipline ufite nibwo ari kuzamutoza. Man reka rero mbanze nkubwira ikintu kimwe uruga buriya nago kuba umunyabwenge nago bisaba amashuri menshi sibyo ariko nanone uzajya ubanza ubare unatera umubare urebe umuntu ugiye kuvugaho ubanze unarebe ngo uwo ngiye kuvugaho azi iki azi bingana iki. Man uri igicucu cyane uri n'ikigoryi cyane ukiyandagaza ngo washyize ngo amajwi ngo yanjye hanzira arya ngiye mvuga nk'abakobwa ngariya ngo na amajwi yanjye ngo arya ngo wari kodinze ngo okay ayo ibyo ngibyo reka mbyorere kuko yenda kwibikiye mfite umuntu ugiye guhamagara kamereza amakuru yawe gutya neza ku murongo nta cyawe na kimwe asize inyuma uri kumva nta cyawe na kimwe asize ahubwo reka ngaruka kuri rangirwa mugabo ngo ni Derek ni umugabo wawe nduzi ko abagabo ari abakera nabonye nawe wasamye bro ngo harya ngo naguze izina ryanjye ako reka nkwereke ubujiji bwa mbere bwawe rimwe utangiye wiyibagirishijwe izina ryanjye mu kiganiro citswe urarivuze harya ubwo ibyo ngibyo bisobanuye ko utazi izina ryanjye ahubwo ntabwo ushaka kuvuga izina ryanjye kubera ko uritinya man sibyo kubera ko uritinya. So rero reka ngaruke ku kintu kimwe reka mbanze ngaragaze ubucucu bwanyu n'ahantu
mugaragariza ubugoryi. Ngiye muranzi ntago nyanzano nje kuvuga ibintu bidafite ibimenyetso, sibyo? Ntago nyanzano nje kuvuga ibintu bidafite ibimenyetso. Mubanze musubira inyuma kuri channel y'uwitwa Rukotana TV show, ikiganiro yakoranye na Oruga. Murabanza murebe ahantu bari, murebe imyenda Oruga yari yambaye, kubyumva, murebe n'intebe bose bari bicayeho. Noneho ahantu bano bahungu babera injiji n'ubugoryi bategura amapranka batazi no kubutegura, mugaruke ku kiganiro Derek yakoranye na kariya gakobwa ngo basigaye bacudikanye. Murebe ahantu cyabereye. Kubyumva, ahantu cyabereye background muyirebe, murebe amashusho ya kamera, murebe uburyo isetinze, murebe intebe bari bicayeho. Muhite mwongera mugaruke noneho ku kiganiro Oruga ngo yakoreye kuri iriya channel yiwe, Oruga TV show. Intebe yari yicayeho, imyenda yari yambaye, n'ahantu none ikiganiro yagikoreye. Mbaza ngo ibimenyetso birimo hano ni ibihe? Ibyo bintu byose byabereye umunsi umwe, bibera ahantu hamwe. Hari ahantu Oruga yakoreye n'ahantu Derek yakoreye hamwe na kariya gakobwa, ni ahantu hamwe. Nimubireba neza murabona ari ahantu hamwe, background ni imwe, intebe bari bicayeho ni zimwe. Nimubireba neza byose murabibona. Mwarangiza ngo mukaza mwigize ngo muje ngo guprankinga abantu. Mani, ntago muzi ko tuzi ubwenge? Ntago ubugoryi mugira mu mutwe aribwo natwe tugira mani. Derek rero narakubwiye ngo urabyibuka umpamagara wowe maze gukora ikiganiro cya mbere, urabyibuka umpamagara unsaba imbabazi, umbwira ngo uri kunsaba ibyo ntazavugaho aka kanya nibyo nje kuvuga, kuko condition naguhaye urabyibuka. Narakubwiye ngo nuza uri kubeshya nzajya nza mvuga ibindi bintu byawe mfite n'ibimenyetso byabyo. Ibyo bintu narabikubwiye, twarabisezeranye. Ndongera ndaguseka ndakubwira ati ese bro, buriya tutabeshyanye nimutambeshyira muzavuga iki? Ntabwo watinze kugaragaza ubucucu bwawe bwo kuzana ubuntu mwaburi. Ese uriya mwana mwari kodinze iyo basi mumubwira agapfa kuvugamo izina ryanjye, muri kariya kari kode agapfa kuvugamo izina ryanjye kugira ngo byumvikane ko Derek, ntago ibintu wakoze byari kukugwa amahoro. Ayo niyo majwi mfite nikavuga. Ntago byari kukugwa amahoro. Uribuka ibintu wakoreye uriya mwana witwa Emeline, wakubyariye uriya mwana uri kwiratana akakanya. Bro, twibukiranye kera. Uwo mwana wirwa ufata amavideo wikundishijwe wagize gute? Wabanje kumwangura, byibuka neza. Umwana witwa Emeline wazaga mu biboro byawe kera, waramufasha umushyira mu rugo ngo mubane mani, mukajya murarana buri joro mubana nk'umugore n'umugabo. Utari na proud yiwe warigize ngo ni umwana ufasha mu cyumba cya chambrette, ni umwana ufasha gute? Muryamana buri munsi mani, umutera inda uramwihakana, ukajya wirwa umukubita. We bagozaga muri gereza, wowe wakubise undi mwana, ukajya wirwa umukubita, umwana akakwihorera agacisha make. Haba hajemo wa mu diaspora wawe ngaje ngo guhindura ubuzima Derek. Aho niho byose byuriya mwana byapfiriye. Ngo agiye ngo kuguhindurira ubuzima, ngo akujyane ngo mu nzu nziza. Iyo nzu nziza koko yayikujyanyemo, ariko banza urebe ikintu wakoze bro. Reba banza urebe ubugoryi wakoze. Umwana witwa Emeline mwabanaga, wari umaze gutera inda twita umwana wawe, wahise umwibagirwa uramuta bro. Umuta muri ako kazu k'akaruri wabagamo, nta mafaranga yo kwishyura inzu ntaki, ngo wabonye nzaba diaspora. Utanemera kagutwitiye wowe, utemera kagutwitiye. Uwo mwana ntago yabuze ukuntu agira. Ni umwana w'umurundi kazi, arangije abura haba hano mu Rwanda, abura abamufasha, abura uko abigenza. Ashatse gusubira iwabo mu Burundi, nta byangombwa yari afite, si impunzi, nta n'ibyangombwa byo mu Rwanda yari afite. Akigera hari ubuzima yabayemo, wowe urabyibuka, baraguhamagaraga buri munsi. Ngo ibintu wakoze guterera n'undi mwana. Uwo mwana ashaka ukuntu abigenza, arongera agaruka i Kigali. Agarutse i Kigali n'ubundi umwima amatwi. Bro, bari baguhinduriye ubuzima ndabyumva, ariko muri ibyo 400 wari ugiye gufatamo ngiyo nzu ngo ya kadastere, wari gufata 30,000 ukabikodesherezamo umukobwa wari usize uteye inda wowe.
ariko nta na kimwe wigeze ukora, bwa bujiji bwawe kutiga mani. Uri kubyumva? Uwo mwana ntabwo yagarutse i Kigali, mama wawe wagowe abitekerezaho, aravuga ati noneho uwo mwana mumuzane mu bandi, mumuzane mu banjye, nubwo atwite nareba inda y'umuhungu wanjye ndapfa kumwitaho. Bro, wagiye ugirira impuhwe na mama wawe. Mama wawe wari uri kurera mushiki wawe, yari ari kurera mushiki wawe wamubyariyeho abana 4 mu rugo, wamubyariyeho abana 4 mu rugo, ajya kuzana n'uwo wateye inda ngo amushyire mu bandi. Uri kubyumva? Uraho uba wigize uwa danje mani, uzana ubustori bw'ubufu, ntabwo uzi ko tubitse byinshi byawe. Mama wawe wari wikeneye urabyibuka inshuro wamuzanaga kuri kamera wowe uje kumusabira. Can you imagine umuntu w'umugabo ukazana mama wawe wakubyaye kuri kamera uje kumusabira wowe, ngo aba diaspora ngo ni mumuhe, ngo ni mumuremere, ngo ni mumuremere wowe kubera ubugoryi bwawe wowe. Ntago mbizi niba baramuremeye cyangwa bataramuremeye, ariko agahinda woteye uriya mwana w'umukobwa na n'ubu abakigafite. Uribuka ko ruza buri munsi za mama wawe wakiraga. Umwana yarigunze, yaracupiye bya danje, ntagishaka kuba umukobwa, byose kubera depression wamuteye wowe. Warangiza ukaza wigize uwa danje kuri kamera ngo watunze bande wowe, watunze bande wowe ubwawe. Niwe waje kunyinginga, ukubyumva? Ningiye Kamara wari ufite muri timu yawe, byagera kuri filime ningiye Kamara wari ufite. Nta mafaranga yo kunegera wagiraga, nta nayo kunyishyura wagiraga. Urambwira rwose mu buzima ubwo ari bwo bwose tuzaba mu ihangano ze tubane, dukore ejo n'ejo bundi bizagenda neza. Ukuntu byarangiye urabizi. Noneho ntaragera kure, narababwiye ntabwo njye nza hano ngiye nta kimenyetso na kimwe mfite. Uyu muntu ngiye kubumvisha, nawe ubwawe uramuzi byinshi, ibyo yakubwiye arakuruta kure pe, nanjye aranduta, yatugiraga inama twese. Ariko wowe ntabwo ujya wumva kubera ubucucu bwawe, ntabwo ujya wumva. Banze mwumvishe, uri kumva? Ntabwo uraho ngaho wigize uwa danje, ntabwo byari kukugwa amahoro mani, ntabwo byari kukugwa amahoro. Kanze nzi kumvisha, nta nubwo ari voice imwe, ntabwo ari ebyiri. Banza wumve. Ngo we yarampamagaye. Yes ngabo. Yes. Naho nduramuhungu bya bintu byose akora. Buriya njye nakubwiye kuvira timu yanjye yarasenyuka. Urumva? Nta handi hantu azongera kugirira abaye. Nese arya bwo bamugarura byagenze. Uwo ni wo mwana w'umukobwa. Baramugarura akahita amujyana kwa nyina. Muniga yasize amuteye inda, aramutaye agiye kubaho neza, anamukodeshereje. Undi wasa ahungiye iwabo nabwo banga ko ataha. Agarutse ajya kumujugunya kwa mama we. None reba araje arabyaye atangiye kuvuga mu mwana wanjye. Ngo mwana wanjye kandi nyina ataramwitayeho. Rero ntabwo ndi kubikora Emeline mu bimuhiye. Ntabwo byari gushoboka. Wa mugani ntabwo yari guhemukira Emeline mani. Ntabwo byari gushoboka. Burya ubuzima bwose buri kwamarira ntabwo bwari. Ase umuntu araje ngo n'ubu. Uwo nguwo ni umuntu mukuru twese tuzi, watugiraga inama twese. Yarampamagaye yambwira ati uriya muhungu ntabwo ibintu yakoze byari kumugwa amahoro. Ibyo ntabwo ari ibintu mba nzi njyenyine, abantu benshi barabizi. Ni ibintu bitari ibihimbano, muri kubyumva ko ntarindi kwivugana. Warangiza ukaza uzana ubugoryi ku bantu ngo wavuze. Man, ntabwo wibuka neza ko kuba twari turi kumwe nawe mu buzima bubi wari ubayemo
ntabwo ari uko twari tubuze ubwiza twakabaye tubamo. Twari turi kugerageza kugufasha wowe, natwe kwifasha ngo turebe ko ejo n'ejo bundi twatera imbere tuzi ngo turi gufasha umuntu muzima. Nibwo bugoryi wazanye. Hanyuma wowe Oruga wigize akari akajya nawe ibyawe mbishyire hanze. Tuzana abantu babazi man, tuzana abantu babazi. Ngiye mamagare mugenzi wawe Oruga wagiye ukavuga nabi ku mbuga nkoranyambaga zose, ugafata ibintu wagiye ukora ukabimushyigikiraho ngo niwe ngo yarakubeshyeye. Harya umuntu akubeshyira afite ibimenyetso? Reka tubanze duhamagare Oruga twumve ibyo atubwira. Niba ngombwa ndamusaba n'ikiganiro, azaze kuduha ikiganiro hano. Akanyenyeri kyohereza iyi njyana. Allo Hello? Oruga biteze? Mwiza. Meze neza se? Gakero gasa mwana. Hasi ko wabuze? Narabuze ngiye mba ndi guhiga amafaranga ahantu hose. Cyangwa umunsi ufite akazi igisenyi ko gutekera abahinde bari baraje. Cyangwa sha ibibombe bakuturikirijeho byakurwaje depression. Ahubwo ngiye kubaturikirizaho ntabwo babizi. Ko bakuvuzera ubu wavuga iki nyuma ya biriya? Kuko reka nkubwize kuri uriya mukobwa. Abantu bose babaye inshuti b'abakobwa n'abahungu, bose babaye inshuti. Barahamagara bakambwira uriya ni Didine tuzi, n'undi muntu ni umuzimu n'iki, kugira ngo ajya kubeshya ibintu nka biriya mani, avuge ngo namubwiye ngo umugabo wanjye ngo ntiyandongoraga neza, ngo ibintu nyine nk'ibyo. Ariko narumiwe ndavuga ni kuva nabaho. Oruga yavuze ko ari inshuti yawe ngo kandi ngo wazaga kubimuganiriza atabigusabye. Aha, noneho hari ikintu yavuze ngo twamenyanye ngo mubwira ngo mpotore. Ngo mpotore we. Kandi weho ikiganiro wari waduhaye cyavugaga ko ukuntu ngo we wagiye ugiye kumuneka ngo kuko yagucaga inyuma n'umugabo wawe. Njyewe ntabwo nagiye ngiye kumuneka. Ukuntu byagenze. N'ubu rero wasanga aziranye n'umugabo wanjye. Noneho na telefone nshyashya yari afite ni umugabo wanjye wayimuguriye. Oya. Ariko nza kubimenya nyuma. Namaze nyuma we ibyo bintu byo kuvuga ngo ni ndaye umugabo wanjye bitarazaho. Kuko yari yarasaze yaratwaye abagabo bose bari rwamagana bose, abagore babo benda kumwica n'abamuroze bisanga urumva. Akajya kwivuza bigera n'aho bamutera sida n'imitezi. Imana turamuvuza turamutwaza urumva sida n'imitezi. Imana iriya ndaya nikuti abantu bose bajya muri konti tureba ibintu baba bari kuvuga. Nese buretse gato nese Orugasa arwaye sida n'abacuti biwe azana inuza amashyira mu kibuno. Video ngiye kuyidarapo noneho nawe nadarapo ibyanjye ibyo afite byanjye ngaho avuga nabidarapo turebe noneho ko ibyo avuga ari ukuri. Nese Oruga yagize ko ngo yarabakaburiraga yarabuze akaderike kubahahira abimwishwa n'inzara mwijaza mwe murye wari babakoresha. None se reka nawe ntabwo bakuvuga nawe vubaze. Reka tugende gake. Reka tugende gake. Ubu utumye njyewe nsara rwose. Uriya ngo ni Didine Oruga bita Didine ngarwaye sida. Ubu ngarwaye sida. Mana yanjye we umva iyo yabaga byashobokaga ngo nshake wenda nk'ibintu nakoresha kugira ngo yemere kujya kwa muganga bidarape. Urumva ubwe biganira n'uwo musaza arahari ariyizi nanjye reka mwubahe kuko ni inshuti yanjye. Twabaye inshuti yaramusohokanaga nanjye nkaboneraho imibirizo nk'uko bari mu mashambure no mu marogi na hehe hose. Urumva reka mwubahe ariko arabizi neza ko byabayeho. Umuntu w'umukobwa ajya gukodesha inzu impande y'iwabo iba muri ghetto akora amabi yose nyina yaze yabona. Umuntu w'umukobwa utita ku mwana we. Mukanya uravuze niko izi network nazo
Alo. Alo. oruga ndakora nageze ndabona niwe noneho wabishatse na darape nanjye darape nemeye ndayigura Mu kanya wari uvuze ngo bamuteye ngo sida ari imitezi ngo abari wowe umuvuza. Biri serious ubwo ufite ibyo biboro bifite ibimenyetso. twaramurwaye divine mu bitaro bya Rwamagana urumva video zirahari arwaye tumurwaze nanjye ndazifite zose kugira ngo rero umuntu azajya ajya kugusebya avuga ibintu bitari byo kuri kamera abeshya agiye kwa rupotara arabeshya ajya kuri chano yiwe ngo niyiwe yisi yiwe arabeshya mama uriya mu baby narumiwe nako iriya nyecuru iragita umukecuru njyewe indyaje kangahe abana n'abanjye nabyaye wowe ko wamariye muri tuwarete madakupaka ariko ngo impamvu akwita umukecuru ngo nuko wamubeshye ngo yagutwaye umugabo. ariko umukecuru bamwita ko yamutwaye umugabo gute ese ubuze reka nkubwire ikindi kibazo atari we wenyine yari yaratwaye ubundi arajya kunshinga avuga yavuze abandi ko nabo bamumereye nawe muri comment akanabasubiza kavuye kwa denti none reba ukuntu kahaye umuzozi warakururutse karashukuye ngwihera to kuba amazi ku gisenyi wowe watabukwawe none se umugabo mva mubwire iki turi mu byishimo uri yari mu munwa waramurenze urwanga rwaraje urunwa rumeze ese ragero na tiro n'amaherena wanyibye byakumariye usibye n'ibyo no kunyura umugabo ukaba utakimufite wowe uramufite ubu ngubu ntabwo yakwana ngaho reka dusezerane ikintu kimwe niyo yaba ari franka ibyo birabarereza urumva ko ariho karavugwa niwe watumye muvuga reka nza noneho ngiye gukora ikiganiro kimwe kirenze kwanza urahazi nyine wowe nyemerera ikiganiro ejo dukora ikiganiro uzuzanye n'ayo mavideo tuyadarape niba ko kutabeshya ariko nawe rero reka nkubwize ukuri warongoraniye mu nzu kwa Derek none se reka nkubaze wewe wajya kurongorana ugahamagara abantu ngo muze murebe ubundi reka nkubaze ikindi kintu ubundi baba biteguye kugira ngo bahite bafatana ariko ngo y'amajwi nyine ni ibintu barikodinze gutya biraho ariko reka nkwereke wowe ejo ngwino dukora ikiganiro uzane n'ayo mavideo tuyadarape umva nkubwire nta kibazo nkagerageza ukuntu naboneka gusa rero mfite shuti ebyiri ko wenda nko mu masaha ya nimugoroba we turaza kuvugana ntaribi yewe nta kibazo tugomba kugikora ubundi nawe ukambwira ibyawe ukuntu bimeze sawa ntaribi ambo mwabarezi mani mwagiye mumenya ko hari abantu babazi njye narababwiye ngo ntabwo nzaza hano nta bimenyetso na bimwe mfite noneho ikindi kintu oruga avuze hano akomojeho weho Didine we twise oruga witwa Didine ibintu mwakoze harya hano ndaza nshaka kuza gushyiraho ama SMS y'umuntu ntashaka kuvuga izina nako nishake muvuge teta ibintu byiwe mwebwe mwanze kumuha mwebwe mwabajurame mwanze yaje gutwara imyenda yiwe murayimwima simubyibuka ama SMS yiwe ndayafite hano ntabwo nshaka kuyasubiramo uretse kuyashyiraho hano kuri screen mukayisomera mwebwe muyisomere kabisa mutazanagira ngo ngenza kuvuga ibintu ye baba mane nyagasani ese man ibintu mwakoze byose ko mbari kugenda mbyibuka muri uko umukobwa twakoranaga twakunda abenshi muramuzi twakundaga kumwita murokore twakundaga kumwita murokore uri muri yasize inkweto iwanyu mwebwe yasize inkweto iwanyu umukobwa agaruka kuzifata murazimwima ejo bundi abona video ya Derek yazijyanye guhostinga mwarazimwimye ahita amamagara mbumvishe voices avuga ukuntu mwamwimye inkweto ziwe mwebwe weho Derek ukaba uri kuzambara ubu ngubu wihaye abantu ngo ubu bazi ngo nizawe ari izundi mwana w'umukobwa warazimwimye reka nze nshake ayo majwi njye ntabwo mvuga ibintu bidafite ibimenyetso gute umuntu agutiza ikintu wowe ukanga kukimusubiza weho gute kanze njye mbibumvishe
asanagira ngo mani je mbanze nkumvishe umwana w'umukobwa waje kureba inkweto ziwe yasize iwanyu mukazimwima warangiza ukajya mwibuke video uwitwa Rukotana kuri TikTok ye yafashe Derek ari kumwe n'undi mukobwa udukweto tw'umweru yari yambaye tw'uruhu tumeze ukuntu n'utwuyu mwana w'umukobwa reka nze mwumve. Oya reka sinzi ukuntu agiye kubona mbona video nyine azambaye tu ariko video Rukotana yamufashe ariko n'undi mukobwa rora sibone ndumirwa uziko yazijyanaga rwose amakuru yagezeho ari nde wazijyanye guhotinga Derek yazambare kuri batano byo biri n'akazi zijyana guhotinga n'ukuzima babaje mubyiza banzu ujyanira aho ngaho uri kumva ukuzijyana ghosting inkweto zitari izawe zundi mwana mwarazimwimye uwo mukurura na Rukotana ntago mwamwimye amarido yiwe uwitwa Teta ntago mwamwimye imyenda yiwe mukayikingirana mukanga kuyimuha ikiruta uzajya uvuga ibintu bifite ibimenyetso kubyumva ntago ngiye naza kuvuga ikintu nafite ikimenyetso nari amajwi y'akare akana ngo mwaragiye ngo murasama mwaramvuze niyo mumushuka agapfa no kuvugamo izina ryanjye wenda nibwo byari kugira essence y'ibindi bintu. Okay reka ncumbikira aha ngaha mbihorere gusa weho Derek narakubwiye uzajya uvuga ikintu kimwe urabizi nzi byinshi byawe nze mvuge n'ikindi kandi narabikubwiye mane ejo bundi umamagara nutambeshyira ntabwo uzabona ibyo uvuga reka njyembe ndekeye aha ngaha none tubanze dutegereze na Oruga original aje gushyira hanze uriya witwa Didine waje wiyita Oruga ngo ntazi ibyiwe kari agakobwa katagira ikinyabupfura gusa. Guys naravuga byinshi reka dusoze ciao nakagaruka.